Your love has taken over me. Yes, I've learned to depend on you. I've got confidence in you, oh Lord. I put my trust. Your love has taken over me. 'Cause I've learned to depend on you. I have confidence in you, oh Lord. I put my trust. Nitwa Didier Habimana, ni umupasiteri kuri Zion Temple Kimironko. Hari bene data nabonye missionnaire na madamu, namwe Imana ibaho umugisha mwinshi cyane. Fridola hari undi ndatekereza ko ari batatu, wenda nibo basengera iwacu, abandi ndi umushyitsi kuri mwebwe, kandi Imana ibaho umugisha kubwo ikizere abayobozi kuntumira kugira ngo tuganire kuri teme nyine mwampaye nziza cyane. Imana ibaho umugisha leadership yose ya SM cyangwa Student Evangelism Mission. Imana ibaho umugisha mwinshi cyane. Sinzi ko hari ikindi mukeneye kumenya. Nazanye na madamu ni shobora gukana kubasubiza. Urumva yaje ari umushoferi by vocation pastor, nkora mu ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku bukungu muri Africa. So nshinzwe bayita United Nations Economic Commission for Africa. Ni ishami nkoramo rishinzwe ibihugu 14 muri East Africa. Ibyo bita Eastern Africa, no hirya East Africa. Murabizi East Africa ni ibihugu bitandatu, ariko dushyiramo na za Ethiopia, na za Somalia, na za Eritrea, na za Djibouti, yes, actually na Madagascar kumanuka, yes, na Seychelles. Ubwo ni ibihugu 14 nkaba nshinzwe ibijyanye n'itumanaho muri ibyo bihugu. Rero bene data nagiye mbarushya rimwe na rimwe bakamamagara sinitabe, ntari mu Rwanda, atari kubera ko ntashaka kubitaba, ariko ko nyine ntari mu Rwanda. Voilà, ibijyanye na chapitre yanjye, ibindi muraza kubimbaza cyangwa wenda muzabimbaza ikindi gihe. How to build trust and reputation nka assets. Nshobora kuvanga indimi mwese sibyo? It's okay. So wonderful. That's good. So turaganira kuri uburyo umuntu ashobora kubaka trust. Impamvu ari byiza ko wenda gukoresha indimi rimwe na rimwe ari gihe dushaka gusobanura ibintu tukangiza ijambo bwaryo. Nka trust nashatse kubona kumwizerwa, ariko wasaga faithfulness nabyo ni kumwizerwa, ariko trust harimo ndaza kubereka wenda not definition, ariko quotes zimwe na zimwe z'abantu bagiye bavuga kuri trust birenze kumwizerwa, birenze iryo jambo ryo kumwizerwa gusa, ariko nukuba nyine someone trustworthy, uko umuntu ukwiriye wenda mu Kinyarwanda wabyita kumwizerwa, ariko bifite indi sense ikomeye y'ubuzima, atari igikorwa runaka gusa, ariko y'ubuzima. Na reputation nayo ndaza kwisobanura cyangwa se uko abantu bakuzi. Reputation nabyise muri presentation, nabyise ko izina ryawe, the name that you have, kubera ko ariko Bibiliya ibyita. Hari verse Bibiliya ikoresha reputation ikabyita izina. Proverbe 22 bavuga ngo kuvugwa neza, cyangwa se mu zindi version bakavuga ngo kugira izina ryiza ngo birusha amavuta y'agaciro. So ni gute rero how to build trust and reputation as assets muri leadership? Nuko turabera muri angle y'abayobozi ya leadership. Yes, ashimwe cyane. Ndabizi ko ntaza guhagarara hano kubera ko naba mblotse. Urayifite? Oh, that's wonderful. Now, slide ya mbere ndashaka gutangira mbaza. Iyi ni survey yakozwe. N'umuntu witwa George Bana ni umuntu ushinzwe ni nk'umushakashatsi mu nzego zitandukanye, mu nzego z'idini, mu nzego za politiki, mu nzego z'ubucuruzi, mu nzego zo mu kazi. Ese murabize 100% ko badashobora gufata decision iri moral corrupt?
murabizera. Nicyo kibazo yabazaga, ashaka kumenya umubare w'abantu bizera 100% abayobozi babo. Namwe ndaza kubibabaza, mwizera wenda ni bande abakristo, umukristo mu itorero ryo yose cyangwa se ndabizi ko it's a Christian ministry, ariko let me see the hands of Christians. So mwizera abapasiteri banyu 100%. Do you have complete confidence? Pasiteri ntareba inyuma ko ushinze abanyeshuri, ariko resultat ushobora kumureraho. Okay, fine. Murebe resultat yavuyemo mu bibazo bye. Yasanze mu bijyanye n'ibigo bikomeye, the large corporations, ibigo binini, murabizi hari small businesses na big business. Iyo bavuze Google, iyo bavuze Facebook, iyo bavuze Yahoo, iyo bavuze HP, iyo bavuze Sony, iyo bavuze these are big companies. Silicon Valley ni ibigo binini cyane. Yasanze gusa abantu bafite, nibuka ikibazo cyavuga ngo complete confidence, nagaruka a level of confidence, ni kuvuga 100% confidence cyangwa 100% trust. Yasanze gusa 3% aribo bizera. Let me test fast. Why plug and play fast when ishobora kuba iri kuinstalla. Reka tukomeze kugira ngo tutatakaza umwanya wenda. Nibikunda. Okay, good. Hanyuma good. Mani wo mugisha high tech yacu. Bless you. So yasanze rero mu bigo the large corporations 3% gusa nibo bizera abayobozi babo. Now muri politike yasanze nabo gusa ababizera ni 3%, kwa 97% babazi bavuga ngo they can make any decision that is morally. Impamvu navuze muraza kubyumva impamvu nuko turi kuva trust. Iyo bavuze morally corrupt, bashobora kurya ruswa, bashobora wenda gusambanira mu biro, bashobora gutanga ruswa y'igitsina, bashobora kwakira amafaranga menshi, cyangwa bashobora gukora produit runaka bakavangamo amazi baneze bakanika 100% juice kandi wenda badutuburiye. Nibyo bavuga they are morally corrupt. Yasanze gusa aba 3%. Now mu bakina filme murabizi ko nabo nabantu abavuga ari kijana, nabo yasanze ari 3% bashobora kubizera gusa. Now abanyamakuru bashobora kwizerwa gusa kuri 5%. Ubwo mu 5% they are not trustworthy. Now ama business agitangira nk'akabutike wenda muri quartier small businesses ni 8%. Aba pastors, ministers, priests, bese abantu bakora ibyo twita umurimo w'Imana, ariko no yindi ni imirimo y'Imana. Sinzi bavuga ngo ni umurimo w'Imana nkaho kuba kontabure nabyo ni umurimo w'Imana. Sibyo se upfa kubikora gusa wubahirije abakozi 323 ibyo mukora byose mubikora shobuja wo mwijuru. Sibyo se upfa kuba ufite supervisor witwa Kristo, naho ni umurimo w'Imana. So ariko reka tuvuge bari nyine bambara kola umurimo wa Itali Aritari naho twabijyaho debate Aritari nijabo sibyo. Anyway abo ngabo yasanzwe bashobora kwizerwa gusa ari ku 11% kwa 89% baba Kristo ntago bizera abapasiteri babo. Now abarimu ubundi cyene institution y'abarimu yari abantu bizerwa cyane. Aho uranga umwarimu muri quartier niwe bashingaga VUP, niwe bashingaga abana, niwe bashingaga ibintu bimwe na bimwe biri critical kubera iki ko bavuga ngo uyu turerera abana. Ariko nabo nibizerwa. Usanga cyangwa se barizerwa kuri ariko rate ntoya cyane. Now iyi ni statistique yenda itari yo mu Rwanda. Naho zenikireza wabaho dupapuro ntabwo mukambira niba mwizera. If you have complete confidence in your leaders. Wenda tukafata sector imwe gusa. Dufate okay aba pastor. Ni bande bizera aba pastor banyu nago areba. Na mukamera maye nago bafite. Now ni bande bafite okay for sure ni wenda kuri 100% twadukabije ko ni kuri rate ya kangahe ngaba pastor bo mu Rwanda bakwizerwa. Hari ikintu gisigaye kinangaza. Ejo bundi umuntu yaje kwigisha wacu kuri eglise atangiye avuga ku bintu by'amaturo, atavuga ngo abapasiteri ntibantera amabuye. None mpita ntangaza ukuntu abapasiteri barasosiye ku maturo. Mbese iyo wumvise pasiteri utekereza amaturo. Cyangwa wakuma amaturo ugatekereza
pasiteri nahise nibaza ariko reba reputation abapasiteri bafite ni amaturo kandi yari kuvuga ibintu bisanzwe ariko arangije avuga ku maturo avuga umuntu washatse kumwituro akandi atari umupasiteri atuvuga ngo abapasiteri ntibanira amabuye so midamo ngo reputation ya pasiteri bose na amaturo midabona harimo ikibazo cya reputation ubundi pasiteri akaba yazi ibitabo bya Bibiliya akaba afite iyindi shusho iyindi image tubaza kujya kuri reputation ariko uwo muntu we wabwirizaga kandi n'umurokora amaze imyaka irenga 25 akijijwe yabwirizaga gusa avuga ko abapasiteri nyine they associated ku maturo ni iyindi reputation yabo ariko izi statistike nizo nashatse gutangiriraho kugira ngo mbereke ko teme nk'ingi topic how to build trust cyangwa how to build reputation as an asset ya leadership ikenewe cyane. I'm sure dukoze statistike zo mu Rwanda wasanga zitatandukanye cyane n'izi ngizi cyangwa ziri no munsi y'izi ngizi uravuga ngo ziri munsi y'izi ngizi donc ushobora gusanga izo mu Rwanda sinzizi wenda mwebwe muzazikore abo muri ministry ya SEM muzayizikore ariko ushobora gusanga zitatandukanye n'izi ngizi. So icyo bitubwira ni iki? Biratubwira ngo trust cyangwa se people of trust, abantu bo kwizerwa barabuze ni bakeya kandi trust ikenewe. Reba amakoti amwe namwe, izi koti nazikuye mu gitabo cyitwa ngo 21st ariko nakubonye ugifite ubushize cyangwa uragifite, ni igitabo cy'umutuku cy'umugabo witwa John Maxwell kivuga ngo 21 irrefutable laws of leadership. Yanditse laws 21 muri law ya gatandatu yayise ngo the law of solid ground. John Maxwell ni umugabo wandika kuri leadership cyane, abantu bakunda ibintu bya leadership kabisa bakwiriye kumusoma kandi ni umukristo ya pastor insitorero. Impamvu vuga abapasiteri buriya leadership y'ukuri akabayiba muri eglise. Amusori kubivuga ntago ariko ndi umupasiteri gusa, kubera ko iyo uri pasiteri abantu bagukurikira bakurusha amafaranga, bagukurikira bakurusha amapeti, bagukurikira bakurusha amashuri, ariko bakagukurikira of course iyo bagukurikira when they follow you kuko ari igihe batagukurikira wenda bikurikira ari iyo umuntu akorera Imana n'igihe umuntu akoresha Imana. Urabyumva ibyo ndi kuvuga mu yandi magambo? Iyo umuntu ashaka kujya muri sengero nta kintu cyo kuvuga ngo I'm following anybody, mbese wewe wenyine yitekerezaho gusa adashaka kubaka wenda ministry runaka cyangwa se vision y'itorero runaka, ariko wowe wenyine avuga ati njyewe nkeneye ahantu nyine ho kugubwa neza. Ibyo nabyo birahari, uwo nguwo icyo gihe ntago rero turimo turavuga. Ariko ubundi abapasiteri en principe kubera ko ntago abantu dushumba baturusha umushahara, abantu dushumba baturusha amashuri menshi. So en principe they are true leaders. Kuko muri leta cyangwa se muri company iyo umuntu bamuze CEO batamuha imodoka ramsam bagavuga n'ibindi byose bivuga ngo ndi hejuru yanyu. Icyo gihe rero yakubwiye ngo do this ukabikora ntago ari necessarily yuko bari umuyobozi. Murabizi ko leadership is not about, I'm sure mwarabyize hano, leadership is not about title, is not about position. Ushobora kwitwa pastor utari a leader, that one you know. Ushobora kwitwa CEO atari we CEO wa company. It's not about title. Niyo mpamvu nanga ibintu bya reverend kuri poster nyene data yarambwiye ngo tuzandika ngo wari leadership expert. Ntabwo titre rago zikanga shitani ntabwo zikanga Imana. Nta kintu kimwe zikora. Kwitwa most reverend franchement doesn't add any value. So nagira mbereke quotes zimwe na zimwe zivuga kuri trust. Quote ya mbere iravuga ngo trust, mumbabarire binyuma mushobora kutadusoma kuko naducucitseho hano, nashaka kutushyiraho twese hano. John Maxwell yaravuze ngo trust is the foundation of leadership. Mu yandi magambo kuba umwizerwa niwo musingi wo kubakiraho. Iyo umuntu yatakaje trust is no longer a leader. Ntibishoboka ntabwo wakubaka inzu idafite fondation, ntibikunda. Ashobora kuba ufite PhD, ibyo nabyo bigira ni assets muri organization, ariko ntabwo icyo gihe uri umuyobozi. So when you lose trust, you lose already leadership. Kuko trust John Maxwell muri niyo mpamvu iyi chapitre yise ngo the law of solid ground. Nuko kwizerwa niwo musingi wo kuba umuyobozi. Iyindi quotation ya kabiri aravuga ngo trust is the most important element in leadership.
If you do not have trust, you have nothing to offer. Mwabyumvishe mere hano ntago nashatse gusobanura ngo trust ni iki kugira ngo ubwabyo mubone akamaro ko kwizerwa kandi ndaza kubikura ku bayobozi bari muri gutekereza mu mitwe yanyu bashyire kuri mwebwe mwicaye hano nk'abayobozi kuko hari gishobora kuvuga ati aya ubuse pastor wanjye aracyakora imbere yanjye ko yamaze gutangaza trust ukahita ubiprojectika ku wundi cyangwa ukavuga ati wapi uriya muntu wenda unyobora supervisor wanjye he's not a leader ukabiprojectinga ku wundi ariko ndaza kubereka ko namwe mukeneye kuba abayobozi cyangwa se namwe mukeneye kugira trust. Indi kote ya gatatu aravuga ngo we must treat trust as our most precious asset. Nibyo mwanditse muri teme yanyu muri topic turimo turaganira, trust na reputation as an asset of leadership. Nkunda ari umuntu inshuti yanjye turimo turaganira nawe n'umuyobozi arangije ari kuvuga ibibazo by'amatorero ibibazo byinshi cyane by'intambara zo mu madini arangije arambwira ijambo rikomeye mpita ndibika mu mutwe wanjye no mutima wanjye arambwira ngo buriya ngo reka mbabwize ukuri aravuga ngo agaciro k'umupasiteri ni ubuhamya bwe niko yavuze na agaciro n'umurage by'umupasiteri actually yavuze agaciro n'umurage ngo by'umupasiteri ngo ni ubuhamya bwe ntago aramaze azasiga avuga ngo nubakiye itorero eglise nini cyangwa se nasize muri konte yacu amafaranga runaka cyangwa mfite inamenye bitahari cyane mfite itorero ryishoza abantu 10,000 ntago ibyo ngibyo ariko gaciro avuga ngo n'ubuhamya bwe nibyo n'uyugo yavuga ngo is the most precious asset that we have. Niyo mafaranga dufite is the asset. I think asset nibwo butunzi n'umutungo kwizerwa. Iyi ni kote iravuga ngo no leader can break trust with his people and expect to keep influencing them. For sure, trust ni nk'amazi. Iyo amazi wayamennye hasi kugira ngo usongere uyafate uyasubize mu ndobo bizakugora. Simvuze ko idashobora kuba retabli. Birashoboka ko yakongera kuba retabli ariko bigoye. So yaravuze ngo and we already know leadership is influence, nothing less, nothing more. I think kuko I'm sure mugira sessions nyinshi nubwo ashobora kuza abantu benshi batandukanye ariko leadership is all about influence, nothing less, nothing more. Niko John Maxwell asobanura. No, iyo watakaje trust or watakaje leadership, you cannot expect again continue to influence anyone when you lose trust. Nanone iyi quote ya nyuma wenda kugira ngo ngiye kubindi yaravuze ngo when it comes to leadership you can't take shortcuts. Kubera iki no matter how long you've been leading your people. Muyandi magambo ashaka kuvuga ntaza panya road zihari. Now iyo utari wo kwizerwa ugatanga amafaranga ngo bazakugira umuyobozi, you don't become one. Uzagira nyine title, uzagira imodoka, uzagira office nini, uzagira itapi mu biro, ariko ntago wabivuze kuri umuyobozi. Waciye muri panya road, waciye muri shortcut kuko utigeze wemera kubakira kuri fondation yitwa kuba umwizerwa. Mvuge nga haleluya. So rero kumwizerwa na impamvu nashyize quotation kugira ngo tubirebe nta kintu ufite. Niba ufite n'uburo kwizerwa ni gishoro, n'uburo kwizerwa n'ubuhamya, n'uburo kwizerwa ubwabyo mubatse izina riruta yabari bavuga ngo bamaze kubaka amazina. Trust is very very important. Sawa? Nibuka turimo turiga building trust and reputation. Now rekanye kuri reputation gatoya none ndaza gusoza iyi presentation bibereka ngo how to build trust kuko nibyo mwansabye gukora. How to build trust and how to build reputation. So reputation ababwiye rero ni definisa nk'izina. So Bibiliya iravuga muri Proverbs 22 iravuga ngo a good name is to be chosen rather than great riches. Reba mu Kinyarwanda ukuntu avuga ngo kuvugwa neza biruta ubutunzi bwinshi. Kuvugwa neza. Now kuvugwa iyo tuvuze rero a name izina ntago bivuga ngo bitwa nde mwene data Peter. Ntago yabavuze ngo izina rya ni rihe hano muri iyi context. Ntago bavuze ngo ni Peter.
ntabwo ari byo bavuga. Ni ukuvuga kuvugwa neza birenze izina isoni nyoko bakwita, ahubwo nibyo bita reputation. Reputation ni iki? Nibyo ngiye kubasobanura nonaha. Reba hano ingira ivuze a good name niyo yanditse hano actually is to be chosen than great riches. Uzi icyo bere hano uyu mwanditse bivuze? Muramuzi wabyanditse? Amushuwa muramuzi. Ninde wanditse Salomo? Salomo yari afite ubutunzi bungana bute? No, baravuga ngo mu isi yose ngo nta muntu wari ufite ubutunzi bungana nkabo. Yubatse urusengero rufite agaciro, barushyize mu mafaranga mu madolari, basanga rero rufite agaciro ka 800 millions US dollars. Ibihumbi miliyoni 800 z'amadolari. Muzasome inkuru za Salomo na Reine de Sheba, umwamikazi w'Isheba, ngo yaje kureba ubutunzi bwe, wasanga ngo ibyo bavugaga ngo ntaho bihuriye ngo n'ubutunzi, ngo yarebye gusa abantu baseriva kwa Salomo, areba gusa protocol y'ukuntu bategura ameza, ngo arumirwa, aratangara, ngo asiga amazahabu n'amazahabu. None arangije wumva umuntu ufite amazahabu menshi iyo agiye kwandika ibintu nk'ibi aba azi icyo avuga. Wowe byanditse wapkata akamiliyoni kamufite kuri konte. C'est ça. Wa mugani n'ukwihumuriza, n'ukwiyakira. Ni byiza kwiyakira mu buzima. Ariko umuntu byandika ufite amafaranga wayabonye abazi icyo avuga. Si byose yaravuze rero ngo reputation niba guhitishamo kwangiza izina ryawe cyangwa se amafaranga menshi, uzahitemo kutangiza izina ryawe. Amafaranga uyatera umugongo, amafaranga uzayatera umugongo. Yesu ashimwe cyane. Now reputation ni iki rero? Reputation ni ukusa mu mutima, hari igihe bitandukana n'uburyo wiyerekana. Si wenda uyu munsi sinzi ko niyerekanye, wenda ibyo byose ni presence nka pasteur, sibyo? Cyangwa sinzi ku buryo niyerekanye. Ariko reka no kwitangaho urugero, kuko nyewe si wenda murazi bano bana bacu bajya ku ma Instagram bagafata ama selfie, sibyo se? Marangiza bakatwiyemeraho bicaye nk'ahantu mu mahoteli akomeye, ukavuga ati wow, abana bagendera kuri ya nyanja y'ibirahure muri Bibiliya neza. Mbese bakakwereka ubuzima babayeho, ariko ushobora kujya iwabo ugasanga ni ahantu muri mukubita umwice, ni ahantu muri iyo ngiyo, mbese ahantu no ahantu iyo ngiyo ari Kimironko, ahantu bita ngo mu Cyamurunguje, mbese ni ahantu mu Cyamurunguje, ahantu kandi yajya kwifotoza wandugu. Ushobora no guspelinga parfait ye biciye ku ifoto gusa kuri Instagram, mbese akakwereka ubuzima abo bita ngo Slay Queen, mbese akakwereka ubuzima butandukanye. That's a wrong image. Ukuntu Bibiliya ibitaho ngabo, reba nyine ukuntu Bibiliya ivuga. Yesu yavuze amagambo akomeye, reka tuyasome mu Cyongereza, avuga ngo in sheep's clothing but inwardly they are ferocious wolves. Yaravuze ngo mwirinde abahanuzi b'ibinyoma, ngo baza aho muri ngo basa n'intama, ngo bameze bati, ngo they come in sheep's clothing, baza bambaye imyenda ngo y'intama. Ngo ariko reba rino jambo ferocious, ngo ni amasega. Hano bavuze amasega, ariko ibi ntabwo ari amasega, ni ibirura. Ngewe rero nababoneye amazina, aba bene data basigaye banyiyemeraho, sigaye ngo dore isega irahise. Ntabwo mba nkotinze Matayo 7. Nibyo abantu batwiyemeraho bakaza bakakwereka abo batari bo. Dore ngaho Yesu yabahaye izina, yabise amasega aryana. So ngere rero bacha kugera ikirenge mu bya Kristo, nanjye nzabita no muri iyi si. Kandi niyo culture turimo muri iki gihe. Umuntu umwe yaranditse avuga ngo kera iyo umuntu yagusomeraga nk'akaretere umuntu yakwandikiye muri primaire, umuntu akakwandikira akaretere ku rukundo, cyangwa mwebwe mwakuze muri za .com akakwandikira akaretere ko umuntu aragutikiye. Sinzi ko iyo verbe mwe muyizi. Waragahishaga ukakabika ahantu munsi y'umusego atazagira ukagwaho. Ariko uyu munsi
nta nubwo gusa abatarana gupropose akivuga ngo se amakuru mutuye hagana ugahita ubishyira kuri Instagram. Icyo yashaka kuvuga ni iki? Avuga ngo ibintu byarahindutse, ibyo twagiraga ibanga kera uyu munsi iyo utabilayikinze ubwo murashwana. Iyo kera abantu bagiraga journal sizwe muzizi, ariko yaba yavoyaje akavuga ati naje muri Hillview Hotel nahuye na bene data akabikipinga y'ubwo kuri journal ye mwarashwanaga cyane. Ariko uyu munsi iyo utalayikinze aho yaciye niba yari isombe irimo amamesa n'ubutunguru, iyo utabilayikinze murabonana. Ni culture mbi cyane turimo ya self promotion. Turashaka kwihimbaza, turi kubaka umunara w'Ibabeli, turi kubaka amazina yacu. Ntabwo ari ubwa mbere bibaye. So it's niyo mpamvu telefone bazi advertise ngo ifite selfie ngo ya sinzi ngo ya megapixel zingahe. Self niryo jambo murabyumva. It's all about me, myself and I. Donc ni njyewe. So niyo culture turimo rero. Ariko rero reputation turimo turavuga nituze kwitiranya no kubaka izina. Sibyo? Niyo mpamvu nazanye iki cyanditswe hano. Reputation turimo turavuga ni iki? Kwandika izina ryawe neza cyangwa kubaka izina ryawe neza ntabwo ari ugushyira imbaraga kuri image, nabyumvishe, ahubwo nukubaka umutima wawe ukaba mwiza. Byarangiza reba iyi formule, iyo wubatse umutima wawe character plus image bibyara reputation. So iyi niyo definition ya reputation turimo turavuga. Ni bya bindi Samweli ngo yabonye mu bakuru ba Dawidi, areba ba Eliyabu aravuga ati uyu nguyu for sure uyu ni umwami wa Isirayeli. Ngo areba igihagararo, areba umugabo wateruye, sinzi yari yaratwaye nk'abasore b'Ikigeri basigaye bagenda batikoraho, mbese yarateruye asa neza. Amurebye avuga ngo uyu nkamusiga amavuta nitwa Samweli. Imana iramubwira ngo we keba attention, watch out, ngo namugaye. Yamugaye hehe? Mu mutima. Yamugaye mu mutima. So reputation turimo turubaka rero hano bene data ntago ari kugira aba followers benshi kuri Instagram no kuri Twitter. Reputation turubaka ese ni gute naba ndi inyuma y'iki gikuta ariko ibyo mvuga ndi imbere y'igikuta bikaba bisa n'ibyo mvuga ndi inyuma y'igikuta. Murabyumva icyo mvuga? Mbese uriwe mu cyumba cyawe wenyine akaba ariwo uri nawe mu bantu bakumenye. That's the image that you are portraying. Your image that you are portraying akaba ari your image that you are really are. Nkunda Paulo kuntu yavuze. Paulo yabwiye na Abafilipi natekereza ariko ngo mugere ikirenge mu cyanjye. Can you imagine? The gentleman was serious. Abwira abantu bati mwebwe ndababwira Yesu ntago mumuzi ariko ngiye muranzi. Therefore ikirenge cyanyu mo kukigera mu muntu mutazi mukigere mu cyanjye kuko nanjye nakigize mu cya Kristo. Dukeneye ubwo buhamya muri iyi minsi, dukeneye iyo reputation. Yarababwiye ngo ngiye uko Imana inzi ngo nanjye niko niyizi. Urumva? Ntago ncirwa urubanza ngo n'abantu. Mweni magambo uko Imana inzi nanjye ngaba ariko niyizi. Mwebwe mumenye neza ni amen haleluya, ariko mutanamenye neza ni amen haleluya. Impamvu navuze iyi definition uko abantu bashobora kwangiza reputation y'umuntu ni mubizi. Okay, nanye kuba ingira ko reka nzireke kugira ngo ariko bashobora kwangiza reputation y'umuntu. Umuntu ashobora kuza kugutamika, Emmanuel akamugutamika, waneze kuvuga ngo mbe ku mugabo mubi we, mbese ukamuzina kwa burundu kana mubeshyera. Ariko the good reputation turimo turavuga si iyo ngiyo, ntago ariyo image gusa, ni gihera hano kuri character. Reka nihutse now ngiye kuri how, kuko actually that's the ni gute twubaka. How do we build trust and reputation? What does it take? Mbese bisaba iki kugira ngo twubake tube abantu bo kwizerwa, tube trustworthy people? Icyambere wenda ndababwira byinshi, ndababwira amakuru makeya ariko sinza kuyarangiza yose. Icyambere bisaba iki ngiki bita character. Character rero nakiburi ikinyarwanda cyacyo nyita umutima. Umutima kuko character hano tuvuga abantu baba francophone ntago ari caractère, biratandukanye. Character muri English itandukanye na caractère. Actually ushatse kuyishyira mu Gifaransa wenda wabita nka personality ariko biratandukanye. Nanone sinjye kubyita personality ko personality n'ibindi.
character, a man of a character. Bifite definition eshatu, reka nzimite nzishiraho rimwe zose. Being a person of a character bivuga ibintu bitatu. Bivuga integrity, authenticity na discipline. Bisobanura iki? Character murabyumva umutima, umuntu w'umutima. Antoine Rutayisire niwe numva nyiryo jambo umutima, abyita ngo umutima w'ingeso nziza, umutima. Niwe ariko character it goes beyond karakteri. Kuko karakteri zituruka ahantu, niyo mpamvu tuzita umutima. Character rero ibintu bitatu biranga karakteri, iyi nayo ni definition ya John Maxwell asobanura kuri character, yasobanuye muri ibi bintu bitatu. Yaravuze ngo icyambere ni integrity, being a person of integrity. Ubundi integrity bivuga uwundi we hanze ni naho ndiwe wenyine, ariko hano muri iyi definition ni being 100% honest. Samples n'umuntu utagira ikinyoma. Iyo akubwira inkuru ntashyira mu rusenda n'umunyu n'ibitunguru n'amagi, akubwira inkuru ntiyongereho ntagabanyeho ntashaka ibirungo, mbese akakubwira ibintu 100% ntakubeshye. Iyo ari yego iba ari yego, iyo ari oya iba ari oya, ibirenzeho wa mugani wa Yesu babiturutse ku mubi. Mbese that's the umuntu umeze gutya, he is the person of character. Niba dushaka kubaka trust, we should be the people of integrity. Uvuge ngo amen. Amen. Sibye cya kabiri authenticity. Authenticity rero nuki? Murabona ko mwicaye hano hari abantu bazi gutera stories. Upfa kuma wamugana microphone nko navugaga, akagobwira inkuru za henage, afite point of view kuri buri kintu cyose. Mujye mu kuganira Arsenal na Chelsea, arakubwira abakinyi baguzwe. Mujye kuganira politique, arakubwira ba Che Guevara, ba Vladimir Putin. Nimugende mujye kuganira iby'amatorero, arakubwira ibyo kwa Sibomana, akubwira ibyo kwa mbese akubwira ibyo kwa Gitwaza, akubwira ibyo matorero. Mwaganira ibintu bijyanye na social wenda, ibintu bijyanye no karaba intoki, akakubwira uko makaraba, ikintu cyose gifite point of view. Hari abantu bameze batyo. Ufa ukanda play gusa. Ya. No, abantu barahari. Abantu barahari kabisa. Abantu barahari. Mwumve kuba authentique ni iki? Nukuba uwo wowe uri, udashatse kuba uwo mugenzi wawe ari. Niba uri extroverti, amen. Niba uri introverti, murabyumva? Niba uri umuntu utavuga menshi, ni amen, haleluya. Wishaka gupretendinga, dusigaye dufite abapasiteri, wene ntago birakabya cyane. Ariko nko muri Uganda, Kenya, abantu bara preaching, kutubana ni TD Jakes. Neza akabwiriza na TD Jakes, TD Jakes ni umupasiteri wo muri Amerika, ufite umwe mu pasiteri bari gukura cyane. After the Potter's House. Bese ni umupasiteri ukomeye. Ariko abantu baramwigana na Uganda, ukamureba uburyo agenda ugasanga neza ni TD Jakes ugenda. N'uduturunire twe nka Bonke yigeze kuzina wenda bamwe baye bataravuka. Bonke namuramuzi ni umu evangeliste yararitarinze sibyo se hari umwenda tetwa Bonke yavuze muri 1989 sibyo Bonke ninde. Oh, God bless you. Bonke is my favorite kabisa, ndamukunda cyane. Wasomye biography Oh yes, you have to read it. After aherutse kusoma igitabo kinini cyane kiza cyane, ndamukunda cyane n'umukozi w'Imana. Ariko ngo Bonke ko nangiye kunabwiriza avuga ngo haleluya ngo n'abantu bose ngo hari abantu babwiriza bakahita bavuga ariko ushobora kuba authentique. Hano mu Rwanda dufite ikibazo, iyo umuntu atangiye pharmacy itubona abantu bose batangiye pharmacy, yatangira kenkayori, abantu bose bagatangira kenkayori, yatangira salon de coiffure n'abandi bose bagatangira salon de coiffure. Kibazo Imana ishura ibintu bimwe ku bantu bose kubera iki? Kuko turigana, ariko you can be authentic, sibyo se? Now iyo ubaye gutya uri kugira wa mutima twavugaga wubaka trust, discipline on it. Do what needs to get done, whether you feel it or whether you don't feel it. Hano nabyo nshobora kubitinda ariko reka nabitinda. Harimo amagambo abiri, harimo actions and feeling.
uzi ko ukwiriye kubyuka saa 12 ugasenga warangiza ukajya muri douche imvura yagwa ndumva ntashaka kubyuka. So do what you have to do, don't do what you feel, kuko tutayoborwa na feelings. Tugomba kuba turi abantu niba ushaka kubaka character ukora ibintu kwiriye gukora. Reka mbereke uyu mugani bamwe mwe mushobora kuba mwarawize, bagita ngo umugani w'abakame n'akanyamasyo. Bakita akanyamasyo sibyo? Akanyamasyo. Agakwavu n'akanyamasyo umunsi umwe ngo agakwavu karirase mu ishyamba ukabwira bamwe bashobora kuba barawize muri za primaire cyangwa se murawuzi n'umugani uzwi cyane. Natangiye kubura konti umunsi umwe numva abana banjye barawuzi kandi mfite abana bato cyane. Noneho ngo akakwavu kahagarara mu ishyamba kama ngo ngenzi kwiruka nta muntu n'umwe wansiga ndirukanga nkabarusha mwese. Hanyuma ngo kabwira inyamaswa zindi ngo muze dukore course turebe uwampiga. Bose baratinya, intare ziraceceka, za antilope ziraceceka, impara n'imara bese biratinya byose. Ngo hanyuma ngo babona akanyamasyo karateka ngo ngiye turakora course. Ngo baragakwena baraseka babata ariko mana yanjye mana akanyamasyo. Ngo bakamira karebera bwa ati are you kidding? Cyangwa se urivugira cyangwa? No, turakora course. Batora arbitre arangije arasifura. Akanyamasyo definitely katangira kugenda nyine. Buhoro bakamengiriruka igeze hirya birahindukira iravuga ngo ngore umuntu washaka kunsika. Akandi kakomeza kirebera hasi kagenda. Gwigeze aho ngaho hagati irebye ukuntu kagenda avuga ati uyu nta nubwo ntesha umwanya ngo ngwiraryama. Yaba kamira ryama ikora sieste irasinzira. Akanyamasyo kayigeraho gasangira sinzire kandi yasinziriye itaragera kuri ligne d'arrivée, itaragera aho barangiriza. Ese ko yasinziriye iyo yikomereza urugendo. Akanyamasyo gakomeza urugendo karagenda kagerayo mbere y'abakame. Ngo bakamikangutse isanga akanyamasyo kagezeyo. Ninde watsinze championnat? Na akanyamasyo. Kubera iki? Kubera discipline, kubera kari focused, kari gafite discipline no kuvuga nagaru ukora ikintu uyu munsi. Kandi twese turabizi hari abantu biyabonesha kujya muri gym sibyo, wakati ngewe 2019 ningiye na sport bakagenda mu kwa mbere bakayikora, mu kwa kabiri ibyumweru bibiri bya mbere bakayikora bagasiba icya gatatu, ukwa kane bakongera bagasubirayo bijya kugera mu kwa kane barabyibagiwe, bari bagiye gym bakabivamo. Agatangira ikintu kimwe agati iki gitabo ndagisoma nkirangize ninge nacyo, ugasoma page 2 za mbere, ugasoma 10 za mbere, wanangiza ukagiparika ukabona ikindi kizi ukakijyaho nacyo ukagifata. Lack of discipline. Non, kukitamira nk'acya kanyamasyo wa mugani sûrement, lentement mais sûrement, buhoro ariko ukabikora neza. Akanyamasyo discipline turayikeneye muri domaine nyinshi. Hari abantu benshi njye mbibona uyu mwaka utangiye ngo uyu mwaka 2019 nasoma Bibiliya yose from cover to cover, kuva muri Genesis kujya muri Revelation. Agasoma inkuru za Genesis ziraryoshye, inkuru za Yosefu ziraryoshye, akajya muri Leviticus mu Barewi, abarewi agasoma umukara w'akabayonga, ibitambo, agatangira gusoma ubwoko bwa muzature inuma y'intungura, hanyuma ihene y'iriza rimwe, agasoma ibyo bintu by'ihene y'iriza rimwe. Yarangiza akabisoma page 3 akihangana tu. Mu Barewi ageze mu Barewi, abarewi ni igitabo cyaka ngaho hitagira kuva abarewi ni cya gatatu. Yarangiza akabisoma yarangiza akabisimbuka akazagira rero no muri First Chronicles mu ngoma za mbere. Ingoma za mbere kuva ku gice cya mbere kujya mu gice cya 9. Cya kabiri competence. Igiro nakivuga imyaka 3. Iwe mu Rwanda we mana y'u Rwanda, reka nyisome bese reka ngende ko nabiteguye. Ntabwo ushobora kuzaba person of trust igihe cyose utari competent muri domaine yawe. Did you get it? Reka mbisubiremo. Nubwo character ikeneye, ushobora kuba uri umuntu w'ingeso nziza w'umutima mwiza,
ariko niba uri umukontable ukeneye ku balance si byose ukeneye kumenya trial balance kumenya gukora income statement kumenya gukora bayita ngo icyarya no balance sheet ukeneye kumukora balance sheet ukeneye kubimenya definitely ukeneye kudusobanurira no mawarize economy ukatubwira ibintu bya stock market stock exchange ukaza kutubwira bya Dow Jones New York stock market ukatubwira ukuntu ifaranga rikora bakubaza bya taux d'inflation bivuga iki you understand you've got to understand ukaba competa muri ibyo urimo kandi amashuri aduha 10% ya competence dukeneye ibindi byose biba mu bitabo reba ukuntu Paul yabwiye umwana wo mu mwuka witwaga Timoteyo hano iki gice cya nyuma cyangwa se First Timothy igice cya 4 yaramubwiye ngo kugeza aho nzazira mwana wanjye bishop wa Efeso yari umukozi w'Imana ayoboye itorero rya Efeso aramubwira ngo ujye ugira umwete wo kugira gute yemwe no guhugura no kwigisha you've got to read kubera yuko ni bande bazi ko Pastor Emmanuel ari umukozi w'Imana reba abantu bose bazi ko umukozi w'Imana reba now reka tuvuge urugero ni umukozi w'Imana kandi abasiteri baba bagomba kumenya ibitabo bya bitabo tudasoma kenshi Nahum Obadiya Zefaniya ugomba kuba warakoze Bible study yabyo uzi amazina ya Obededomu si byose bya ndiya tukira bya Rodebar bya Abigayeli izo nkuru ukabura zizi na ubundi bagomba pastor agomba kuba associated kuri the knowledge of the Bible cyangwa se knowledge ya leadership not ku maturo definitely yose nuko pastor bacu basikia baza maturo cyane anyway iyo ni juste parenthèse ariko murabyumva icyo ndi kubabwira wowe wize iki Justin wize mechanical engineering now ubugomba kubuza ibintu byose bya pareye you know all this mechanical engineering you have to master them kandi ibyo bakwigisha 10% ibindi byose ibi birambabaza kubera ko abana barangiza za kaminuza abana barangiza kaminuza bakabahana ejo bundi umuntu yatubwiye babaha ngo interns bajya muri internship ngo bagasanga ngo 90% aba interns ngibigo ngo birashaka kubidebarasa uyu muntu azarangiza internship y'amezi 3 cyane kubera iki kubera ko birirwa kuri Facebook bakirirwa kuri Twitter bakirirwa ku bintu bidafite umumaro YouTube bareba ngo Shadibu yifotoje gutya bakabyirirwa akunya ngo biyubake muri iyo domaine babashizemo so ibi rero ni ngombwa cyane ukeneye gusobanukirwa umurimo wawe warangiza ukiyubaka muri uwo murimo mwabyumvishe kompeta reka no gutinda nkomezi sibyo iki kirasobanutse cyo kugitindaho cyane niki cyanditswe kinza kuba umuntu uzakwiriye kugira ipfuno bagubwira ngo gwini tubwire ibintu byo muri domaine yawe ukabitubwira did you get it icya gatatu stay focused ndacyo sinyitindaho cyane ko shobora kuba nakivuzeho muri discipline twavuga discipline ariko ibintu bya ninavugaga hari abantu Imana izabafashe kabisa hari umuntu uvuga ati eke ko ndangije kaminuza ndarongora ndongorwe ndajya muri masters ndasaba bourse mu Bushinwa no ugahutazi ibyo ushaka iyo rero ujarajara uzenguruka muri rompo ugatindamo no, you lose focus ukareka kuba kwizera Yesu ashimwe cyane murabyumva icyo ndi kubabwira rero kuno umuntu yavuze ibi bintu babwira n'ukuri iyo utaza aho ujya aho ugana hose habaho ndaje mbasobanurira ibyo aribyo yavuze ngo mu minota 5 umagarike sibyo in just 5 minutes natinze cyane mana yanjye nzi ko natinze so yavuze ngo people without discipline will try to do everything but to commit themselves to nothing aba mu group yose ya WhatsApp aba mu bintu byinshi ariko nta focus afite muzi umugabo witwa Charles Chaplin Shariro ubita Shariro sinzi ko muzi yitwa Charles Chaplin Shariro muzi hari umukino bakina sinzi ko bawita Bull's Eye umukino bakina ukunze kuba mu tubari nabizi ko muri abarakora mu tubari bamwe na bamwe for sure hari abantu basige batubeshye ariko hari umukino
ubu ufite utuntu tw'utuziga noneho warasamo hagati muri cible mo hagati akaba ari wowe ubona amanota menshi muramuzi aba ari uruziga noneho uko urashe makano noneho ngo Sharo yagiye ahantu asanga hari umukino abantu barimo bararushanwa banaga target mbese banaga ako ga flash muri bakita bullseye nyine muri uwo mukino noneho aravuga ngo ngibi nabyo ngo biroroshye aragenda akuraho icyo kintu banagagamo agikuramo aranje afata aga flash akakanaga kakagenda kakikubita mu rukuta kagwamo akahita agashushanya aho ngaho akanaga handi akagura bari muzi kuri kwica amategeko y'umukino arababwira ngo no ngo ngewe ngo wherever I reach that is my target bishatse niko abantu benshi batari focused bameze iyo muhuye Kimironko ujya mu mujyi akakwaza gugiye ukabangiye mu mujyi okay nanjye niho najyaga akahita yinjira mu modoka nagera nko ku gisimenti akahita ahura n'undi muntu uvuga ngo ariko ngo kuri aeroport hari ibintu byabayemo akavuga nanjye najyaga aeroport akahita asohoka muri aeroport byabagera i Kanombe akahita ahura kandi tugiye kugura ibibanza mu Busanza akahita ajya kugura ibibanza mu Busanza ataha yananiwe nimugoroba ariko nta musaruro aha rero niyo mpamvu basaba mwebwe tugomba kugira goals tugeraho tugomba kufixa goals tukaba focused kuri izo goals hari abantu nabonye muri domaine yose umuntu wese bahaye akazi bwa mbere agera ku kazi ku isaha kabisa akagenda yambaye neza ikote na cravate yarangiza akagera ku kazi ku isaha icyumweru cya mbere icyumweru cya kabiri yamara ibyumweru 5 agatangira gukererwa inoti 5 hashira umwaka bari renewinze contract avuye muri probation yarangiza agatangira gukerera kuko people are not consistent na abantu bake cyane bagendera kuri speed ariko ukazayibasanga mu myaka 5 wazabasubiza mu myaka 10 ugasanga aracyagendera kuri ya discipline ariko niba tugomba kuba bo kwizerwa tugomba kuba turi abantu bari consistent cyane kucyo tuvuze kucyo twemeye kucyo tuvuze niba ubwiye mugenzi wawe ngo nzagusura wivuga ngo imvura yaguye fata umutaka ugende muri iyo mvura why because you have to keep your words Zaburi ya 15 iravuga ngo ese ninde uzagira ku musozi wawe wera ngo no udafite gukiranirwa ariko vuga ngo none ngo icyo yavuze nubwo cyamugirira nabi aragikora simply to be consistent rero Yesu yavuze gukiranuka ku cyoroheje celui qui vole un œuf vole un bœuf uwibigi yakwiba n'ikimasi yavuze ngo ukiranuka ku cyoroheje mu yandi magambo nukiranirwa ku cyoroheje nawe abakiraniwe ku gikomeye reba kano kantu kanyuma cyangwa kabanziza kanyuma okay ibi ngibi nashaka kubereka icyo bita double standards iba mu bantu double standard ni ukuvuga abantu rimwe na rimwe badakiranuka baba bashaka ko twebwe abandi bantu babakiranukira reba the same person who cheats on his taxes agafata imisoro akayiba and steals office supplies akagenda agatahana papier hygienique akimprimira abantu bose memoire nkaho inki ikigo ariyo yimprima memoire zaba rumuntu we n'abakuze be yarangiza agatahana amapapier duplicateur ngo abana bagiye gukora bruyo uyu muntu ashaka umunye politike yatoye abo kwizerwa ashaka umukiriya badiringa nawe abo kwizerwa kandi nawe atari kwizerwa icyo ndi kubabwira simvuze ngo abandi bantu bakeneye ko kwizera ariko twebwe mu giti cyacu are we trustworthy are we honest enough kuko ibyo tubibye ni nubisarura rero ntuzavuge ngo ni ikibazo cyuko bakwibye icyanyuma for sure cyanyuma cyo nuko nta bintu bibaho ibi bintu byose birababaza nta gushobora kuba a person of integrity hari amatemonyesha mission kubaha nta gushobora kuba a person of integrity utarakoze sacrifice nini utarakoze sacrifice it takes sacrifice ibi nabyo nirindi somo y'ikindi gihe it takes sacrifice kubahiriza ibyo wavuze buri gihe ngiye ndwana nabyo mana nkavuga sinyibwira abantu ngo ndagusengera ngo nzagusengera oya iyo umbwiye ikibazo ndagusengera ku kanya
kuri telefone ngagusengera ku kanya aho ngiye kusengera nkahita ngusengera kubera iki kuko ari igihe wemerera abantu ibintu no bisohoze hari igihe udafite amafaranga kandi warabemerera abantu ngo uzabaha amafaranga ubu kweriye kuyabaho ukagenda n'amaguru kubera iki kuko wabivuze. So it takes sacrifice. Gusoma igitabo, discipline, ibyo bintu byose it takes sacrifice. Ariko iyo wabikoze uhinduka intwari. Abantu bita pinako ana abantu ugera ahantu. Nabonye ejo bundi bashyingura umugabo witwa Billy Graham. Billy Graham muramuzi, umukozi w'Imana yitabye Imana umwaka ushize ndatekereza sibyo cyangwa mu ntangiriro z'uyu mwaka ushize. Bamushyingura ndebe umugabo wawe consistent imyaka 60 ya ministry. 60 wo mazi 5 wabivuyemo 60. Billy Graham yazanaga companies zikomeye za PricewaterhouseCoopers, the big four, izo bita big four, Deloitte. Donc ama companies akora ibintu bya audit, akaza auditing ministeri na ama company y'abapagani auditing ibiri faranga ryose. Yari umugabo wari intwari. Ndebe kuna shoje ndavuga ngo this person yari consistent, ariko byasabye sacrifice nyinshi. Life n'ukuntu umuntu arimenya akamenya uwo ari we. Who am I in my life? Yarangiza akadjusting ubuzima bwe mu buryo bwa discipline ya buri munsi, bijyanye n'uwo ari we ariko bijyanye n'uwo Imana imuhamagarira kuba we. Ntabwo nari mbizi ko nyifite ko mfite iyindi computer itari, ariko njyewe naritekereje nsanga ndi umukristo. Umva, ndi umukristo mbere yo kuba umupasiteri, mbese ndi umwana w'Imana, ndi umugabo uriya mudamu mwiza, sibyo? Mureba abantu bose ndiwe, ndi umupasiteri. Umupasiteri ashumbisha Bibiliya, sibyo? Sibyo? Amelida aho nkora mu kazi ariko no muri church hose, sibyo? Ame professional staff member, uretse ko ndi umuyobozi mu kazi n'ahandi, ariko ndi n'umukozi, sibyo? Ndi umunyarwanda, umunyarwanda biri hano hasi. Ku munyarwanda bivuga ngo ngomba kujya mu muganda, ngomba kwitabira ubusabane, ngomba sibyo? Naho ibi ni ibintu ku giti cyanje, ariko mbiberetse kubera ko ubimbajije. Ndayije definition ibintu 8 ngomba bw'ubuzima ngomba kubaho, the life I have to live. Ikubera ko iyo impamvu biberetse nuko tutuye mu isi duhamagara, ibintu byose biraduhamagara, anything can call us, kandi mutari bibi umenya nawe babwiye wenda mwebwe, ariko tutuye mu bintu byinshi biduhamagara. Abana bose, abana b'inshuti zawe bafite ama bridal shower, kongeraho anniversaire, kongeraho turi muri AFCON, none agiye kuba semi-finals, sibyo? Ntiziba cyangwa zatangiye cyangwa zarangiye, ubu wenda byatangiye, sibyo? Dufite imipira 52 yo muri Afrika, kongeraho za baby shower nazo zikazi. Ibyo byose ndi kubabwira nta kimwe kibi kirimo, sinigeze mvuga boîte. Ibintu byose biraguhamagara, iyo utisobanukiwe urabyitaba, iyo byitabye itagaza focus. So kubaza rero ngo niye discipline nashyizeho, dore ngi discipline nashyizeho, sibyo? Ni ibintu 8 nagonze kubereka byose, mumbabarire simbibereka byose ko ni bimwe nibanga, mutazabimbaza ngo kuki utabikora bikananira. Ariko nishyiro discipline cya mbere, sibyo? Mu bijyanye n'amapo 8 ya mbere, Imana igomba kuba hagati mu buzima bwanjye. Ahantu hose byibura rimwe mu cyumweru ngomba kwigisha Bibiliya. Ikindi nishyura buri kimwe cya 10 buri mu revenue yanjye yose. Ariko impamvu mbikora naga ari itegeko banjiriho muri eglise, nukubera ko I want to put God at the center of my life. It's a discipline here. Rimwe mu kwezi, rimwe mu mwaka nishyura ibifaranga byinshi. I pay something in the sacrificial offering, kugira ngo tout simplement ntazabimbata amafaranga. Kuko iyo ushaze gutegeka ikintu uragitanga, I think murabizi, urakibohora. So this is one of the muri area ya mbere. Area ya kabiri, buri gitondo ngomba gusenga, sibyo? Byibura 30 na nimugoroba 30, sibyo? Nkajya byibura kabiri mu kwezi nkajya muri veille. Na wowe uri umwinginzi, uyu mwene data n'umunyamasengesho wacu arabimenya ko ntajyayo tu. Sibyo? Ariko ndikwereka discipline zimwe na zimwe nizananiye ndazikwereka, kuko ibintu byo kwiyemera nta kintu
ntago bikanga shitani narwo bikanga imana sibyo ariko at least di free ngomba kwiyiriza byibura minimum byibura rimwe mu cyumweru sibyo ngomba guterana kabiri mu bese ni ibintu 8 nishiriyeho reka byose no kubibereka sibyo kugira ngo bimwe mutazambaza ngo gwese urabikora naho birakora bimwe byarakoze njewe ubuzima bwanjye bwabaye transform kabisa cyane ari nanjye nireba mu myaka 3-5 ishize hatangara muri domaine zose, domaine professionnel, domaine spirituel, nanjye nkitangaza maze imyaka 5 ncunga itorero, maze imyaka 7 nibyo kuva muri 2011 kujya muri 10 imyaka 8 ndi pasteur. Ariko narebye inyigisho nsanga maze kwigisha inyigisho 230 zanditse mu yandi magambo ufite ibitabo 230 bishobora kuba published, si byose none nanjye noze n'ibyo yabyigishije nanjye ngumva biramfasha kubera iki, kubera ya discipline yo gusoma biriya buriye yo gushakisha rero bimwe birakora ibindi ntibikora. That's the honest so muzanga ndewe nubona naza muri veye n'ibindi byose yanditse hariya. Okay, cyari ikibazo yarambajije. Icya kabiri yes, now umuntu afite fields nyinshi. That's a very good question, by the way, very good question. Abantu benshi mura nabo bahura no kuvuga ngo hari umuntu aza kukubwira akavuga yes, focus on your purpose, kandi wanyu mugituye Butare wazi Kigali ugasanga amakuru ari compliqué, akazi ukora muri banke ntiwabona umwanya wa repetition ukabiva mu byakora ukavuga ngo nzabanya amasengesho. Abanyamasengesho birwamo ku wa gatatu ku wa gatatu nuzije kwirirwa amasengesho mbese ukavuga se umuhamagaro wanjye bigacanga abantu, kandi waragize repetition mbicyo nagisubije Calist power distance. Now power distance ushobora kunsobanurira icyo ari cyo, ariko harimo the power the koresha small power distance is to be approachable, kwegera kuyobora ukabisangamo kusabana nabo none hari no kubihorera ubwabo ukagera uri apart ukagibaho afite n'ababodyguard ukagibaho amategeko gusa ntibanakwegera. Uyu mugabo nawe mbabwira twa John Maxwell, kimwe muri ya chapter nago nayivuze after chapter yose ivuga kuri trust. Iriya chapter ya 6 naberetsemo hariya avugamo indi ingredients nago nashatse kwizanamo kuko ni birefu. Ayita connection niwe niko yize character kavuga na connection ko ari ngombwa cyane mu kugira trust. I agree with him for sure ndabyemera. Ntago ntekereza yuko Yesu yavuye mu ijuru kugira ngo aze asabane natwe yambara umubiri, sibyo arabaza nk'abandi ajya kuvoma n'abandi wenda nagayoga muri biri, ariko yakoraga imirimo nk'iy'abandi then araducungura bamonaga. So numva ikibazo yari nka contribution utanga, ariko ibyo uvuga nibyo kwegera abantu naho ibintu byo kugira ko ngo ngiye mutazamenyera ahubwo ntabwo batumenyera enough nge niko njya mvuga. So God bless you.